akajya yifata akagagara umukana akongera akaba umwana nta kizere cy'uko yari kuzabaho dufite dufite nuko ari nyagasani wahabaye umwana arahari avuye mu bitaro ku minsi itatu ishize. Inkuru ivuga yuko uyu mubyeyi yaje kurangaranwa kugeza ubwo amasaha agera kuri 24 yaje gushira atarabona umuganga n'umwe ugomba kumwitaho, dore yuko bari bagiye kubigerageza ngo bahise bamushyira mu kato mu rwego rwo kwirinda yuko bakandura iki cyorezo cya COVID-19. Gusa ariko rero ngo habaje kugerageza kumubyaza mu kumutera ikinya we yaje guhita yitaba Imana. Twakoze inkuru muri icyo gihe batubwira yuko icyakurikiyeho kwari ukugerageza kureba yuko barengera ubuzima bw'umwana. Byarakozwe rero, umwana aza gushyirwa mu cyitwa Neo cyangwa se ibyuma byamufashaga yuko ubugingo bwe bwakomeza kubaho, ariko ntitwaje kumenya iherezo. Twifuje rero kongera kumenya niba uyu mwana nibura ubuzima bwe bwararengewe ndetse n'uyu muryango wifuzaga ubutabera niba nabyo byarakozwe. Dore yuko mu nkuru ya mbere umwe mu bayobozi b'ibitaro bya Ruhengeri yari yatubwiye yuko bagiye gukora iperereza ku bijyanye no kuba koko niba hari uburangare bwaba bwakozwe ku bijyanye no kwita kuri uyu mubyeyi byarinze birangira bimuviriyemo urupfu. Twifuje rero kuvugana na mukuru wa nyakwigendera ngo twumve byaba byararangiye gute. Ese uru ruhinja rwaba rwarabayeho? Mu kiganiro gitoya twagiranye nguko uko yabitubwiye. Hari hashize igihe kitagera ku byumweru bibiri mutubwiye inkuru y'umuvandimwe wanyu witabye Imana aguye mu bitaro ku kibazo cyumvikanaga yuko wenda atitaweho uko byari bikwiye. Iyo ntikiri inkuru byararangiye, nyakwigendera yaratabarutse, ariko hakaba hari andi makuru twumvaga bivugwa yuko yitabye Imana yari ari kugerageza kubyara. Abantu rero cyangwa se natwe twaje kwibaza, ese nyuma icyo gihe yuko umubyeyi yitabye Imana yari ari ku kiriri, uruhinja rwabayeho, umwana yaravutse, mwatubwira mu ncamake ko byaba icyakurikiyeho? Murakoze. Uruhinja rwabayeho, Yesu yarahabaye cyane ko kumara kuvuka bamaze gutera nyina ikinya hita apfa bo barwana no kumubaga kumubagamo umwana twamwambitse saa moya n'igice nabwo ariko tubanje gukombata umwana yabayeho muri Neo bamushyira mu byuma nyuma ya saa moya n'igice akajya yifata akagagara umukana akongera akaba umwana nta kizere cy'uko yari kuzabaho twari dufite nuko ari nyagasani wahabaye umwana arahari avuye mu bitaro Ese ibindi biro yari yavukanye birumvikana ko yavutse mu buryo bugoranye bw'amagorane, ibiro mwabonaga yari yavukanye byari bimeze neza, haba harajemo n'ikibazo cyo kuba umubyeyi we yari amaze kwitaba Imana? Oya, ibiro byo biragenda byiyongera uko iminsi igenda ishira cyane ko tumwitayeho. Ntacyo azaba ikigoranye ni uko azabaho. Umva amatara ahenze. Mama wakoraga ntagihari, nyina ntagihari, uzabona minerivari ibimutunze, urumva biragoye. Uruhinja ruracyari mu bitaro mwarukuyeyo? Uruhinja rwavuye mu bitaro kuwa kane hari rukombye ubwora, kuwa gatanu turitegura, kuwa gatandatu twaramubatirishije yarabatijwe tunakura n'ikiriyo. Hari icyifuzo mufite haba ku bitaro muvuga ati umuganga yabikoze gutya ndetse no ku nzego zishinzwe gukora iperereza ngo hagaragazwe ukuri kuko niba uwo mubyeyi ataritaweho mu gihe yari agiye kwibaruka? Ubundi ikintu cya mbere cyakagombye gukorwa ni ubutabera. Turabona mu bigaragara abaganga bararangaye pe baraduhekura. Hakagombye gushyikirizwa inzego zibishinzwe bakabazwa bakagira gute itegeko rigakurikizwa. Noneho ubwo byose byava ku mwanzuro wenda ribu yagize n'uko ibizamini basanze bimeze, ariko ubutabera burakenewe. Nta kintu bigeze bagaragaza cyo kuvuga ati twafashe umwana imibereho, ubwo urumva umwana uvuye mu bitaro afite imbaraga nkeya cyangwa se atabashije konka amashereka y'umubyeyi, hari imfashabere reka mba ariko mbivuga, nubwo wenda ataribonye cyangwa se hari ibyo kumwitaho kugira ngo ubuzima bwe bugende neza akiri n'uruhinja. Iske nta ruhare na rutoya niba uri bitaro ubwo mwakuraga y'uruhinja byigeze bibabwira ati tubafashije ibi mugende mwite ku mwana, byarangiye gutyo gusa? Byabimeze bite? Byarangiye gutyo, habe nta kintu na kimwe, nta n'icyo bibabwiye, ariko ntacyo ntacyo bibabwiye, nta kintu na kimwe batumariye. Umuntu ari buze kwibaza rero nibura kugira ngo mumenye niba
ikibazo cyarakurikiranwe cyangwa se cyararangiriye aho dore ko mwari mwavuze yuko mufite impungenge zaboherejwe mu iperereza bavuye mu rwego rw'ibitaro umuntu ari buze kwibaza nta rundi rwego mwigeze mubaza nibura nkari bumukavuga ati ikibazo kigeze umwana we turamubonye nta kintu nta rwego mwongeye kubaza uko byemeze ntabwo twongeye kubaza cyane ko biba bigoye kumenya ngo ndabariza aha ndabariza biba bigoye ariko icyo nibuka nuko RIB yo mu rwego rw'umurenge naho batubwiye ngo ohoherejwe RIB yo mu rwego rw'igihugu ngo ntabwo yohereje ntabwo ari ibitaro byayohereje nageze aho turabyanga biba ngombwa ko RIB yo mu rwego rw'igihugu ariyo yiyizira ku rundi ruhande twifuje kuvugana n'ubuyobozi bukuru bw'ibitaro bya Ruhengeri ku murongo wa telefone ntabwo twongeye kubasha kubona umuyobozi w'ibitaro bya Ruhengeri gusa twongeye kugerageza kuvugana n'ushinzwe akanama k'ubutegetsi mu bitaro bya Ruhengeri ku makuru hajyanye no kuba hari icyaba cyarakozwe kuri bamwe mu baba baragize uruhare mu cyo twakwita nk'uburangare kugeza ubwo uno mubyeyi yitabye Imana niba hari icyaba cyarakozwe nawe hari uko yaje kudutangariza ku bijyanye no gukurikirana kino kibazo yewe ndetse naho cyaba kigeze twabagerageza Emmanuel ndi umuyobozi wa komite y'ubuzima ku bitaro bikuru bya Ruhengeri mu bikurikirana by'ikibazo cy'uriya mubyeyi habaye ku buryo butatu yego habaye ikurikirana ku buryo butatu ntabwo ndi kukubwira imyanzuro ko ari byo tutarageraho ariko hari ibimaze gukorwa icya mbere minisiteri y'ubuzima yohereje ekipe yubatse ku buryo hari abantu baza kureba uburyo bwa procedure y'imivurire ya kiganga ese nta makosa amakosa yaba yarabaye n'ayahe sibyo yego iyo ni uburyo bwa mbere bwo gukurikirana uburyo bwa kabiri RIB yaje gukora kugenzura umurambo ni kamubyite gutyo gukora nka autopsy kuko ubwo bugenzi bukorwa na RIB bo bareba umurambo bashaka no gupima bakanamenya ni no mu mubiri w'uwapfuye mu maraso ye ibijyanye n'imiti n'ibindi byose ibyo nabyo byarakozwe cya gatatu urwego rw'abaganga cyangwa medical council nayo yohereje ekipe yanayiza gukora investigation hari abakozi bagaragaye bari mu bakiriye uriya mubyeyi akiza bamukurikiranye umunsi wakurikiyeho n'abamubaze umunsi wa kabiri bikaza kuvamo ko banapfuye ntiyatwagize n'umwanya ko basaba ko mwihangana abo bakozi bose uko bagaragaye bakurikirana gutyo bari bafite inshingano icyo gihe zifite aho zihuriye n'uwo mubyeyi cyangwa n'icyo kibazo cyabaye cya mbere basabwa ibisobanuro baranasubiza ariko hari bitaranyuze n'ubuyobozi ubu uyu munsi ikibazo cyayo kiri muri komite ya disipurine wenda nk'uguciye mu gato tukiri aho kuba hari ibisubizo bahaye ubuyobozi hanyuma ntibinyure ubuyobozi wenda umuntu yakibaza bakomeje akazi nyuma yo kubona ko hari ibyo ubuyobozi butari kubona neza cyangwa bahaye bagakina mu rwego rw'ubuyobozi ubwo ntabwo wahita uvuga ngo iyo bitakunyuze ari uko amategeko abiteganya umuntu iyo umaze ibisobanuro ukabona hari icyo atasobanuye neza cyangwa hari ibitakunyuze ubundi wakabaye nongera ukamubwira uti n'ibi ntibyanyuze ariko ubundi ibyiza bashyizwe muri komite ya disipurine kugira ngo yo ihuze bya bindi bagiye bavuga buriya n'ibintu abantu baba bahuriraho ibyazemo raporo uyu uruhare rwo rugaragara gutya yabajijwe ibi ibyo yashubije ni ibi ariko noneho niyicara imbere noneho ya komite imubaze ubwo icyo nicyo kiba gikorwa ubu ubwo ni ku rwego rw'ubuyobozi ryihuriro rwa minisiteri muri raporo yabonye yahawe na ya kipe ubu hari abakozi batatu bahagaritswe mu kazi igihe cy'amezi atatu
muri ba bakozi bajya kugera nko ku munani hari abakozi minisiteri ubwayo yahagaritse gufite aho yashingiye muri raporo ya ekipe yohereje yego murakoze cyane rero reka tubashimire ku makuru muduhaye sasa narakoze arakoze cyane bwana Rike tumushimire kandi namwe mwakoze cyane kugukomeza kubana natwe muri izi nkuru zacu ndetse n'ibiganiro natwe iyi nkuru rero turakomeza gukurikiranira hafi ubwo ndi makuru mashyashya twazamenya kubijyanye n'ubutabera bwifuzwaga n'umuryango ndetse no kugaragaza ibitaba byaragenze neza tuzakomeza kubana namwe nitwa Rwamba turasubira utaha reka mabwire ngo Imana ibarinde ciao bye bye.